Shuti bakunzi ba Dabuk TV ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni Bosco ndagarutse nkuko bisanzwe muri iki gihe natinzeho gatoya kubera umunaniro n'akazi kenshi ariko ntacyo Imana iracyaduhagaritse Imana iracyadukomeje mbere ko ninjira rero mu kiganiro cy'uno munsi kidasanzwe nkuragwangugana bidasanzwe niki ntago gisanzwe reka tubanze dusenge Mana ndagushimye ndaguhimbaje uri Imana igira neza uri Imana y'urukundo Imana yaduhamagaye dushyira muri no murimo w'icyubahiro itubona ko turabukwizerwa irawudushinga turagusabye ngo tubabare gupfapfana kose uturiye n'amasimbazi wiceye mu ijuru kandi uhagarare kuri twebwe uvugane n'ubwoko bwawe tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen. Nkuko nababwiye rero uyu munsi ni ikiganiro kidasanzwe ni ikiganiro cyitwa amategeko arindwi y'abahungu ba Nowa. Ayo mategeko arindwi y'abahungu ba Nowa akaba ashobora kuba ariyo mategeko agiye gukoreshwa na Antikristo mu kuyobora isi mu myaka irindwi igiye kuza. Nubwa mbere yenda mwumvise ibyo bintu by'amategeko arindwi y'abahungu ba Nowa. Nanjye uyu munsi nabikoze ubushakashatsi guhera ejo n'uyu munsi ndongera bikoraho ubushakashatsi ariko ni ibintu bikomeye cyane abantu twakombye kumenya kugira ngo tumenye ibihe tugiye kwinjiramo kuko ni ibihe bikomeye. Aya mategeko rero ntabwo yanditse muri Bibiliya ntabwo uzabona muri Bibiliya ariko abayahudi bayavuga ko ari amategeko aturuka muri kabare yabo bavuga yuko inyoko muntu yose ituruka kwa Nowa kandi ngo Nowa yayihaye amategeko arindwi inyoko muntu igomba kugenderaho ayo mategeko turibuze kuyareba kandi bayashyira ku rwego rwa commandement nkuko bavuga redi commandement nayo bayashyira ku rwego rwa commandement kandi bakavuga ngo abantu batari abayuda cyangwa se batari converti mu idini ry'abayuda bashaka gukorana n'abayuda cyangwa bakemerwa nabo bagomba gukurikiza aya mategeko arindwi y'abahungu ba Nowa kuko bavuga ko ariyo mategeko agenga yagombye kugenga inyoko muntu. Aya mategeko rero bagiye ngiye kubanza nyarondoro uko ameze hanyuma ndibuze kuyashyira mu matsinda mwumve ukuntu bagiye bayashyira mu matsinda. Ofete guhera ku itegeko rya mbere ni itegeko ryo kubuza abantu gusenga ibishushanyo n'ibigirwamana. Itegeko rya kabiri ni itegeko ryo kuza abantu gutuka Imana ibyo bita mu gifaransa blasphème. Itegeko rya gatatu ni itegeko ryo kuza abantu kwica. Itegeko rya kane ni itegeko ryo kuza abantu kwiba. Itegeko rya gatanu ni itegeko ribuza abantu ubusambanyi. Itegeko rya gatandatu ni itegeko ribuza abantu kurya inyama mbisi cyangwa se gukoresha ibice by'umubiri bibisi bivuye ku nyamaswa. Itegeko rya karindwi ano rero ya nyuma ni itegeko rijyanye no gushyiraho ubucamanza buburanisha aya mategeko yose ku muntu wayishe. Bagiye bayagabanyamo rero ibice amatsinda. Itsinda rya mbere ni itsinda rya A ni itegeko ni itsinda rijyanye n'imibanire y'abantu n'Imana. Iryo tsinda rijyanye n'imibanire y'abantu n'Imana rimwe amategeko abiri twabanjije kuvugaho ni itegeko ryo kuvanaho gusenga ibishushanyo n'ibigirwamana n'itegeko ryo kubuza abantu gutuka Imana iryo bita blasphème. Blasphème mu gifaransa ni gutuka Imana. Nagira ngo rero abayuda murabizi mu gitabo nigeze kubasomera cyitwa de Talmud Animas kidi cyangwa se Talmud iyorosowe bakayerekana ibyo yigisha byari byaragizwe ibanga bavuga yuko abakristo bose nta numwe uvuyemo basenga ibishushanyo kubera ko bavuga umusaraba ko ari imbaraga zawo bakawukunda cyane bakavuga inshuro nyinshi cyane bavuga ko bawusenga. Ikindi bavuga nuko bavuga ko Yesu ari Imana kandi bamufata nka personalite biblique. Ibyo bintu byemfiriwashije abantu benshi cyane ku buryo muri cya gitabo nigeze kubasomera ntabwo nari nakirangiza kugisoma ariko ndacyagisoma cyitwa The Keys of This Blood, imfunguzo z'aya maraso, cyanditswe n'umupadiri w'umujezuite witwa Martin Marashi Martin. Yaranditse avuga ko Papa Yohani Paulo we yivugiye ko abakaridinale be guhera barenga 62% ku ijana batemera ko Yesu ari Imana. Ni ukuvuga ngo aba bantu aya mategeko yagiye yemfiwansa abantu benshi cyane
kandi mwaragyumvise n'abandi bantu baba pasteri mukunda cyane ntabwo bakemera ko Yesu ari Imana. Ntabwo bagiye bavuze ngo Yesu sinzira n'ukuri n'ubugingo, ni ukuvuga ngo ntabwo bemera ko Yesu ari Imana, bemera ko ari n'izindi mana zigomba gusengwa. Aya mategeko rero ya arindwi ya Nowa aturuka mu ntuze muri kabare y'Abayahudi abuza abantu ko gusenga ibishushanyo, bivuga ngo abakristo rero bose batsindwa n'iri tegeko bitewe n'uko bavuga ko basenga ibishushanyo bemera ko Yesu ari Imana. Dukomeze. Itsinda rya kabiri ni itsinda ry'imibanire y'abantu hagati yabo. Iri ryo kubuza abantu kwica, itegeko ryo kubuza abantu kwica n'itegeko ryo kubuza abantu kwiba ni amategeko abiri abumbiye mu itsinda rya kabiri ryo ry'imibanire y'abantu n'Imana. Ibyo bintu ntabwo ndi bitindeho cyane, kubuza abantu kwica no kubuza abantu kwiba, murabizi no mu yandi mategeko birimo. Itsinda rya gatatu ni itegeko ryo kubuza abantu kwitwara nk'inyamaswa, ibyo bita bestialite. Bestialite ni ukwitwara nk'inyamaswa cyangwa se gusambanya inyamaswa, gukora ibintu bizanije ku nyamaswa. Hari ibi by'ubusambanyi bukabije, byo gusambanya inyamaswa, ibyo no kubuza abantu kurya inyama mbisi. Aha umugabo wabisobanuye yaravuze ngo no kwa kundi bari bafata nka Omari abantu barya Omari cyo sinyirya, bagafata Omari ni bisimba byo mu mazi bakahita kikaza kinyeganyega gutya, bagahita bajugunya mu mazi abira kigahita gishya bakarya. Kira ni icyaha, kunywa amaraso y'inyamaswa ni icyaha, kurya viande senya abantu bakunda inyama zikirimo amaraso ni icyaha, kukata. Ariko akagumye gasobanura, iyo urebye ukuntu asobanura rino tegeko, nafashe umwanya wo kujya kumva ukuntu risobanura ukwaryo, agasobanura akavuga ngo ni ukugira ngo bategure abantu kuba aba vegetarien, kutarya inyama, kuko ari cyo gihe bashaka kwinjizamo abantu. Bavuga yuko kiriya gihe cya Adamu, kuva kuri Adamu kugera kuri Nowa, ntabwo Imana yemereye abantu kurya inyama, ahubwo baryaga ibiturutse ku nyamaswa. Barashaka kuvuga ngo abantu basubire nko muri kiriya gihe cya Nowa, aho bataryaga inyama. Iyo abisobanura niko avuga. Itsinda rya gatanu rijyanye n'ubucamanza, ni ukuvuga ngo bagomba kujyaho inkiko zicira abantu imanza kubera ko bishe aya mategeko uko akurikirana. Murabizi ko tugiye kwinjira mu cyumweru cya 70 cy'ubuhanuzi bwa Danieli ku Bayahudi. Icyumweru cya 70 cy'ubuhanuzi bwa Danieli ku Bayahudi ni imyaka 70 y'akarengane gakomeye, aho abantu itorereza ryaravuye mu isi, igihe cy'ubuntu cyararangiye, binjiye ku gihe cy'amategeko. Abayuda basubiranye ijambo ryo kuyoborwa n'amategeko ya Mose. Abakristo basanzwe bari kwiruka ku misozi babirukankana, bababwira ati mwebwe musenga ibishushanyo, mwemera ko Yesu ari Imana, mugomba kubizira. Wagumya guhamya ko Yesu ari Imana ukabizira. Hari n'ikintu cyatumye nibaza, nibaza impamvu Ellen White yabwiye abantu ko baza aba, cyane cyane abadivantiste, ko abantu bazabarenga, ko bazarenganywa kubera isabato, kubera ko banze gusenga ku isabato. Nagumye rero gukora analyse njya no mu bindi bitabo n'ubushakashatsi kuri internet, nsanga Abayahudi ntago bemera undi muntu wubahiriza isabato atari umunyahudi cyangwa se umuntu waye converti mu idini ryabo ry'Abayahudi. Umuntu wose wo hanze w'umunyamahanga, w'umunyamahanga w'umugoyimu wiha kubahiriza isabato, ntabwo Abayahudi bamwemera. Niyo mpamvu babwira ngo mu bihe bya mbere, mu myaka itatu n'igice ya mbere, kuko Abayahudi bazaba batarasobanukirwa ati Kristo, bazamufasha guhiga abantu nk'abangaba. Swati basenga ibya bishushanyo, basenga ibigirwamana birimo kuvuga ngo Yesu ni Imana. Swati bari gushaka kubahiriza isabato nk'uko Ellen White yavuze. Ellen White yavuze ibintu byinshi cyane, nubwo bwose ntari bwinjire mu hari yakuraga ibyo bintu, ariko yavuze ibintu byinshi cyane. Yavuze n'ibi by'inyama byo kubuza abantu kuzarya kurya inyama. Turi bugende tubihuza turebe n'amakuru twagiye tureba ku bijyanye na ntuzera wi prediction de Davos, aho bavuze ngo ntibashaka ko abantu bazongera kurya inyama. Dukomeze. Iyo ugiye rero kuri chaine yitwa Centre Noachie de Mondial, Centre Noachie de Mondial, ukuntu bandika Noachie de Centre, iyo ni kuko murabizi ko bayandika Noachie de ni Noa, cyangwa se NOACHIDE, Centre Noachie de Mondial,
bavuga ko abantu bare evoluwe bashobora kuganira n'abayahudi cyangwa se bagakorana cyangwa se bagasengana cyangwa bakagira gute bakakorana ibintu byose ari abantu bagomba kwayoborwa n'aya mategeko arindwi ya Noa. Hari ibibazo rero nibajije byinshi cyane, niyo mpamvu nabwiye ngo uyu munsi ikiganiro kiri kuvuze kuba gitenze nkaho turi guteranya puzzle. Nigeze kubibabwira icyo ari cyo, ni kwa kundi umwana amuha ishusho barashwanyaguje barashyizemo udu pieces tw'iyo shusho bakaba bati duterateranye akaduterateranya, ni umukino ukomeye usaba ubwenge na concentration, nyuma akaza kuvanamo rya shusho nk'uko bari barashicagaguye. Uyu munsi rero iki kiganiro kirasa nkaho duteranya puzzle kugira ngo turebe neza aho isi kwerekeza, turebe ibintu n'impamvu yabyo. Nibaje se yaba ari aya mategeko arindwi ya Mose arimo amategeko arindwi ya Noa, mumbabarire ntabwo ari aya Mose, amategeko arindwi ya Noa agiye kuyobora isi kandi yatangiye kuyobora isi no muri nations ni batangiye kuyadopta na we prediction to Davos bayavuzeho, yaba ari atuma Noa atarya Noa harari wa wundi nakuze kubabwira ari umuvegetarien utarya inyama. Ese yaba ari atuma hariho muvoma zatangiye zo guteza imbere ibintu byo kutarya inyama. Ikindi mwibaza mu bintu by'ubwami bw'umwijima ntago haba mu cyo bita coincidence, ni izina riri konta, izina ry'umuntu riri konta. Mwasobanura gute ukuntu hari amategeko arindwi ya Noa n'uyu muntu bashyize imbere no akaba yitwa Noa Harari, akaba ari umuvegetarien uri gukurikiza amategeko arindwi ya Noa, hari n'ibindi byinshi turibuze kureba. Ikindi cya kabiri twibajije nongeye kugaruka mu kanya, yaba ariyo mpamvu Elena White yabwiye abantu ngo mu minsi y'imperuka, nkunda kuvuga Elena White kugira ngo mwumve mugende mutiririkanya ahantu amakuru agenda aturuka murebe ibihe turi kwerekeza, mu minsi y'imperuka inyama zizaba zanduye abantu batagomba kuzirya. Hari n'ikindi kintu rero Elena White ngo yavuze gikomeye, yaravuze ngo abantu abashakanye ntabwo ari byiza ntibagakunde gukora sex inshuro nyinshi cyangwa se mbese kuyikora binezeza, kandi urabizi ko abashakanye nta tegeko ribuza gukora imibonano mpuzabitsina, ariko we yaravuze ngo ntibakabikure nk'abinezeza bajye babikora gake gashoboka. Ubu impamvu ituma babikora niyo ntamenye, abantu bazi ibyo bintu bya Elena White bazabisobanure neza kuko hari umuntu wabisobanuye arambwira ngo yarabivuze ngo ntibakabikore binezeza kuko bisa nk'aha hari ari nk'inyamaswa abantu ziri kubikora. Dukomeze ikindi cya gatatu nibajije the we prediction to Davos nazigarutseho, navuze ngo muri we prediction to Davos murabizi ko harimo itegeko ribuza abantu kuzarya inyama muri ration alimentaire bazaha abantu inyama bazivanyemo. Dukomeze Hitler nawe ntiyaryaga inyama nawe yabwiye, dore ibindi bintu biduteye inkeke rero biteye inkeke biteye no kwibaza. Mu gihe aya mategeko ari kubuza abantu gusenga ibigirwamana, ubu ngubu noneho tugeze ku rwego rwo hejuru rwo gusenga ibigirwamana kandi bipromotinzwe n'aba bantu bari gupromotinga n'aya mategeko. Bya bindi nababwiye byitwa guteza akawo, bo bakaza batanga igisubizo. Ibintu byo gusenga ibigirwamana biri gupromotingwa n'aba bantu bari gupromotinga aya mategeko arindwi ya Noa, kandi noneho bigeze kuri top, bigeze hejuru. Ngira ngo mwabonye imihango yo gutangiza imikino ya Commonwealth yabereye Birmingham mu Bwongereza. Ikimasa bazanye imbere y'abantu kinini cyane giteye ubwoba, bakagipfukamira, bakagihimbaza, bakakibyinira, kikerekana ko cyishimiye gisohora umwotsi utukura imbere yabo mu mazuru. Noneho murebe na bira duhurutse kuvuga bya bira bigirwamana bisigaye bibyinirwa mu nsengero byaonaga n'ibindi. Murebe na bira bintu mumbabarire, murebe na bira bintu bya uriya mugabo yazanye mu Rwanda, abantu baratekereje bagira ngo ahari ni ibintu byo gukina, ni impano isanzwe kuzana igitwe cya moreki cyangwa se cy'ikimasa bakakizana, abandi ngo yango ni inka n'ibindi byose, noneho akabizana muri bira bintu muri kiriya gihe cya Commonwealth. Ibintu byo gutangiza mbabarire, ibintu byo gushishikariza abantu gusenga ibigirwamana bigeze kure cyane.
hari ibintu bita mu gifaransa culte farique. Culte farique ni ugusenga ibitsina. Culte farique ni ugusenga ibitsina abantu byinjiye mu muco w'abantu benshi cyane. Noneho ibintu byo gusenga culte farique sinzi ukuntu reka mbibabwire nk'ukuntu babyepera kugira ngo uzajye muri internet urebe. Farike, kirite ni ibintu bisanzwe bandika kirite CURTE. Farike ni PHARLIQUE. Kirite farike. Muzashyireho kirite farike architecture. Architecture cyangwa se imyubakire ya kirite farike muzareba ibintu bisohoka. Abantu b'architecte b'abahanga cyane, inzu zikomeye cyane zihurwa n'abantu benshi zubatse nk'ibitsina by'abantu. No mu Rwanda bishobora kuba byarahageze. Iyo batabihishe hasi mu kibanza ngo banze bashushanye igitara cy'umuntu hasi noneho bacyubakire hejuru baremera bakakerekana muri ntuze mu nyubako itungurutse ku buryo umuntu wese ayibona. Murashaka kubireba neza murebe stade yo muri Qatar izakinirwamo n'imikino mpuzamahanga y'ingororamubiri ku isi. Yubatse neza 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 nk'igitsina cy'umugore. Mbese imyanya igaragara inyuma yo ku gitsina cy'umugore uko imeze ni ku iyo stade nayo yubatse. Ibyo bintu rero byo gushishikariza abantu ubusambanyi na deboshe ikomeye, abantu bakubaka ku buryo umuntu areba ibintu akabona nyine ni ubusambanyi, abantu bagakora ibintu bakajya mu nsengero bakabyina bakora muvuma nk'izo abantu bari gusambana, biri gutezwa imbere n'aba bantu kandi bavuga ngo ntabwo bashaka ko abantu basambana. Dukomeze. Hari ibintu byo kumanika intoki bisigaye byareze nabonye n'utwana tubikora. Utwana tubikora tutazi n'ibyo byo kumanika intoki ebyiri zishushanya amahembe. Bamwe babeshya ko bivuga victoire ariko ni amahembe ya Baphomet, ni amahembe ya Baphomet cyangwa se ya Moreki, biriya bigirwamana by'ibinyamahembe byose. Ibyo bintu mwarabibonye ko byeze kuri réseaux sociaux. Réseaux sociaux Jacques atari yigeze kubyita ko ari site masturbatoire. Abantu ba site masturbatoire ni nkuvuga ngo ni uruba ikibanza cyangwa se uru ikibanza cyo kwikinishirizaho, niko Jacques Attali yabyise, kuko abantu bajyaho bagashaka kwiyerekana ukuntu atari, akerekana ko ari umustari, akamanika nk'utwo dutoki, akifotoza yamanitse udutoki yerekana ko ari nk'umustari, kuko yabonanye abandi bastari, agakora ibintu, agakora utuntu tw'utwatuzeru two guhisha ijisho kugira ngo yereke abandi ko nawe ari umustari, akambara ibintu bidasanzwe kandi atari n'ibye cyangwa ari ibyo atiye, akerekana ko ari kurya, akurira ahantu heza n'ibiryo byiza ari kurya kandi abiriye rimwe atazongera kubirya mu mwaka wose. Yabyise site masturbatoire ariko murebe ukuntu ari kubipromotinga. Abantu benshi bari kujya kuri social media bakerekana ibintu bidasanzwe, byaba ari ibyerekana ubusambanyi, byaba ari ibyerekana ibigirwamana biri gusengwa n'abasataniste. Jacques Attali yarabivuze muri cya gitabo Domaine qui gouvernera le monde, bivuga ngo ejo ninde uyoboye isi. Yaravuze ngo umuntu uzayobora isi muri guverinoma mondiale, umutware uzayobora isi azazana icyo bita solution de choc. Solution de choc ni ntuze ni nk'igisubizo cy'imbaraga cyo guhosha ibintu byose, ariko byamaze kuba abantu bamaze nko kuba abasazi, intambara hirya no hino, ubusambanyi budasanzwe, nta nubwo birageraho bikomera, ntabwo birageraho bikomera bataractiva bya bintu bashyize mu bantu. Ubusambanyi budasanzwe, ibintu byose. Jacques Attali yavuze ngo umuntu uzaza azatanga icyo bita solution de choc akoresheje aya mategeko arindwi ndi kuvuga. Ntabwo we aya mategeko arindwi ndi kuvuga yavuze Jacques Attali, ariko abakabaliste bemera ko ariyo mategeko agomba kuyobora inyokomuntu yose itari abayuda, itari abayuda. Hari ikindi kintu kidasanzwe mujye mubona, inyenyeri mwabonye mu ntuze mu ibendera ry'Abayuda, ry'Abayahudi, rya Isirayeli, iyo nyenyeri no mu ibendera ry'i Burundi, iyo nyenyeri iri mu basioniste benshi cyane, mu madini y'abasioniste benshi cyane bafite iriya nyenyeri, nayo ni ikigirwamana kandi niwe wagipromotinga. Umuntu wese ushaka kugipromotinga, ushaka gupromotinga iriya nyenyeri, bamuha amafaranga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iriya nyenyeri rero nimuse nzi ko tutari gusoma ibintu byinshi cyane, ariko ndabasomera mu byakozwe n'intumwa ibice birindwi umurongo wa 43. Haravuga ngo mwateruye ihema rya Moreki n'inyenyeri ikigirwamana,
Refani ari ibishushanyo mwemeye kubisenga nanjye nzabimurira hakurya y'i Babuloni. Mwateruye ihema rya Moleki n'inyenyeri y'ikigirwamana Refani ari ibishushanyo mwemeye kubisenga nanjye nzabimurira hakurya y'i Babuloni. Ira nyenyeri rero nta noir sur blanc ni inyenyeri y'ikigirwamana cyitwa Refani kandi abantu z'abantu cy'idini bari bayifite mu kirango cyabo bagenda bayiharera ibihugu cyangwa se abantu bashatse kwemera gukorana nawe. Ese byageze mu ibendera ry'u Burundi ryari? Nabisobanura n'umuntu ubizi neza wamwambiye ibintu byinshi cyane kuri bira bintu by'u Burundi bya kera. Arambwira ati inyenyeri yageze mu ibendera ry'u Burundi muri 67 izanywe n'umugabo bita Mwambutsa. Abantu batazi Mwambutsa yari umwami w'u Burundi kandi yari umwami ukomeye cyane kandi yarazwi n'abayuda cyane. Yajyaga ajya no kuguparticipa mu mihango y'abayuda ya misi mikuru yitwa Anuka. Yari participe, nabonye amafoto ye menshi yagiye kuyiparticipamo. Niho yavanye iyo nyenyeri arayizana ayishyira mu ibendera ry'u Burundi. Iyo nyenyeri rero nayo barayipromotinga mu wasioniste, barayipromotinga kandi bari gupromotinga kurundi ruhande aya mategeko yo kubuza abantu gusenga ibigirwamana. Aho berekeza abantu murahumva ni ukugira ngo bareme kawo totali, noneho bazaza ni Antikristo avuga ati nta muntu uzongera gusenga ibigirwamana kandi nyuma yerekane ko ari we ugomba gusengwa mu gice cya kabiri cy'akarengane aho Abayuda bazatangira kubivumbura. Hari ikindi kintu kidasanzwe cyabaye gikoresho kimotivwe n'aya mategeko arindwi. Njyewe aya mategeko arindwi nayasomye mu bintu byinshi bitandukanye ndumirwa cyane muri biriya bihe bya Revolution Française cyangwa se impinduramatwara y'u Bufaransa yabaye muri 1789. Aya mategeko yari ariho kandi bari barayakurikizaga cyane. Bavuga yuko bagambaniye umwami w'u Faransa nubwo ari w'u Faransa buvanaho kubera yuko bwari bwaradoxe. Imvugo ivuga ngo umwami w'u Faransa agomba kuba muri Etona, ntabwo ari Etona w'umyenda wa gisirikare n'uhagarariye, agomba kuba muri Etona, ariko umwami nyawe w'u Faransa ni Kristo, ni Yesu Kristo. Niko bavuga umwami nyawe w'u Faransa ni Yesu Kristo, ariko uri ubwo ngubwo agomba kuhagarariye cyangwa se uri mu kimbo cye akitwa umuyetoni. Icyo kintu baracyanze cyane aba bantu bakabariste batera bari gupromotinga aya mategeko arindwi y'abahungu ba Noa. Baravuga bati uyu mwami agomba kuvaho kuko ashaka gutuma dusenga cyangwa se kugira abantu gusenga Kristo. Akavuga yuko ari intermediary hagati ya ye na Kristo, abantu bakaba bagomba gusenga Kristo kandi bakaba baramuhaye n'igihugu. Ikindi kintu cyantangaje naratangaye, hariho ubuhanuzi bwo gukuraho cyangwa se kwica umupapa, gukuraho upapa bukavaho cyangwa se kwica umupapa. Muri intuze muri aya mategeko arindwi bavuga yuko papa nawe kubera ko yise ngo ni umuntu uhagarariye n'umusimbura w'Imana ku isi agomba kuvaho, nago babifashe nkaho ari ikigirwamana, babifashe nkaho ari ikigirwamana nawe agomba kuvaho. Murabizi ko ari ubuhanuzi buriho bw'uko ashobora kuzapfa cyangwa akicwa na zira ntambara zigeze i Roma. Murabizi ni intambara, aya mategeko ari kuremesha intambara zikomeye mu buryo bw'icyayenge mutazi, mu buryo bw'icyayenge mutazi. Hari ikibazo nibajije inshuro nyinshi cyane, nakibajije n'uwo muntu twaganiriye kuko ni umuntu wajyaga kuri ntuze zanjye akavuga ati wa mugabo we uratwanga, wanga abayahudi nyakuri, akaturwanya njyewe na bakararisa tuvuga ibya kabare yaturwanije cyane. Twaraganiriye ndamubaza nti ese ntuze rudahigwa wacu mumuvugaho iki wahaye u Rwanda Kristo, Kristo entre guillemets. Urabona ngo Rudahigwa yari yarayobye, Rudahigwa yari yarayobye, yari umuyobe. Ndamubaza nti ese ko yaguye i Burundi ntabwo ndibivuga ibintu byinshi cyane, ariko hari ikibazo ushobora kwibaza nibajije inshuro nyinshi cyane, ni ukubera iki umuntu wese uvuze ngo akira u Rwanda mani ihoraho
ataramba nukubera iki umuntu wese uvuze ngo akira uru Rwanda mani horaho ataramba hari Rudahigwa hari Kizito iyo Kizito avuga ngo akira uru Rwanda mani horaho abantu bahita bumva Imana ihoraho ari kuvuga iyo ariyo kuko Satani ntabwo ari Imana ihoraho yararemwe kera ntiyahozeho yararemwe nk'ibindi biremwa byose kandi ntabwo azahoraho azavaho ahe azibagirana Imana ihoraho ni imwe gusa ni Imana yo mu ijuru kubera iki umuntu wese uvuze ngo akira u Rwanda Imana ihoraho ataramba icyo ni ikibazo nibajije namwe mugomba kwibaza ubwo rero nagira ngo mbabwire ngo turi kurangiza kino kiganiro ntabwo uyu munsi nashatse ko dutinda mwibaze ibintu biri kuba ubu ngubu nibaze ibintu biri kuba ubu ngubu murebe impamvu iyi muvoma ikura yo gusenga ibigirwamana kubiririmbira mu nsengero kubibyinira kubishushanya kubihiga nka kuri papa uri ya Francis yagiye abihiga bizana bishyira Roma bimwe bakabitereka n'ahantu hari hubashwe n'abakristo cyane bakabishyira bakabiramya kubera iki biri kuzamuka cyane kubera iki pornography bestiality gusambanya inyamaswa biri kuzamuka cyane kubera iki kritefarike bira byo gusenga ibitsina bakoresheje bari kugenda babyereka babye expose cyane mu architecture bakubaka bagashushanya igitsina cy'umuntu mu nzu inzu ikabihagaza ari nk'igitsina cy'umuntu cy'umugabo umugabo wenda gukora imibonano mpuzabitsina intuze stade kabiri hariya isa n'igitsina cy'umugore kubera iki ibyo bintu bari kubikora ubu ngubu kandi bari gupromotinga n'aya mategeko arindwi ya Noah bavuga ko ari aya Noah kubera iki Noah yitwa Noah kubera iki Noah atarya inyama kubera iki muri prediction de Davos babujije abantu kurya inyama kubera iki ntuze uriya mudamu Elena White yavuze ko mu minsi y'imperuka inyama zizaba zanduye kubera iki yavuze ngo abantu bagomba abashakanye bagomba kureka gukora imibonano mpuzabitsina kenshi bakazibikora gake gashoboka ni ukuvuga ngo ari kubwira abantu kwifata mu kandi barashakanye kubera iki Abayahudi bari kuvuga ko bavuga ko abakristo bose basenga ibigirwamana kubera iki mu bihe bya nyuma by'akarengane gakomeye harimo abavuga ngo bazazira itorero isabato abandi bakavuga ngo tuzazira izina rya Yesu icyo kibazo noneho mukibaze kubera icyo kibazo ni ikibazo gikomeye cyane kubera iki mu bihe bya nyuma by'akarengane bigiye kwinjira twigiye kwinjiramo itorero ryaramaze kuva ku isi harimo abavuga ngo bazazira isabato abandi bakavuga ngo tuzazira izina rya Yesu nukuvuga ngo byose birateganyijwe hari abazazira isabato abandi bakazira izina rya Yesu cyakora jyewe nahitamo kuzira izina rya Yesu nubwo bwose nashaka kuzasigara nayo ndakwifuriza kuzazamuka mu itorero kuko akarengane kazaba gakomeye cyane kandi abakristo bazabanza bavirwe indi imwe na antikristo n'isi yose ndetse n'abayahudi ku gice cya mbere ku ntambara ya mbere nagiye mbasobanurira bazabanza bavirwe indi imwe na antikristo n'isi yose ndetse n'abayahudi babazize yuko basenga ibigirwamana nabisubiyemo bavuga ko Yesu ari Imana babazize ibyo ngibyo aba babandi nabo bavuga isabato nabo bazazira yuko bavuga bati twegwe ni isabato iki kiganiro ntabwo nashaka ko tugitindamo ndabibutsa amategeko arindwi yo ndi kurangiza amategeko arindwi y'abahungu ba Noa mbabwire yuko atari amategeko yavuye muri Bibiliya ni amategeko yo mu bwami bw'umwijima y'abakabaliste akaba ari amategeko antikristo ashobora kuzifashisha ayobora isi itegeko rya mbere ni ukuvanaho gushenga ibishushanyo cyangwa gusenga ibigirwamana itegeko rya kabiri ni ukubuza abantu gutuka imana bita blasfeme itegeko rya gatatu ni ukubuza abantu kwica no kubuza abantu itegeko rya kane ni ukubuza abantu kwiba itegeko rya gatanu ni ukubuza abantu gusambanya itegeko rya gatandatu ni ukubuza abantu kurya inyama mbisi babategurira nk'uko basobanura iryo tegeko kuzaba abavegetariye ko bavuga ngo abantu bahoze ari abavegetariye kugeza igihe cya Noa itegeko rya karindwi rifunga yose ni ugushyiraho ubucamanza buhana ibi byaha byose
Uyu munsi nizere ko ikiganiro kitatinze kuko ntago nashaka ko gitinda, ariko isi dusohoyemo muri kugenda murokora le morso, mugenda muterateranya za mpazoro, mwumva aho twerekeza n'amategeko azaba hagenga, mwumva n'impamvu y'ibintu byinshi mwajyaga mwibaza ku bintu biri kuba. Mukurangiza reka dusenga Imana, ndangiza. Mana turagushimye, turaguhimbaje, uri Imana igira neza iki kiganiro niwe utumye gitangwa. Ndagira ngo Mana ngusabe ugerekeze, wigishe buri umwe amenye isi dusohoyemo aho yerekeza. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen.